Rimwe. Nk'uko mubyumvishe rero, ndagira ngo mukore subscribe kuri YouTube channel yacu. Okay, ciao ciao, ni Timob Clever hamwe na Karalise. Wambwa kuri ekara zanyu, mukore subscribe. Ariko uyu munsi icyamamare kibazaniye ni Iyo nageze Mula, Sasha Mula. Mwibarize ko ari amakuru numvise ngo ugiye gukora igikwiye. Mbwira, ese uziherekeza cyangwa? Impamvu irahari. Ntago nzijya. Shoshomura, ngiye nkubaze, niba uvuze ko utazijyana, uzajyana nande? Cyuma. Uzajyana nande? Uzajyana nande? Uzajyana Ndumiwe, ndumiwe. Urananiranye. Tubwire. Urananiranye. Icyuma. Ndumiwe, niko wavuze. Kango nta gikwe, nanjye ubu ntabwo ndabyizera. Tubwire Ubukwe burahari neza. cyangwa ntabwo bwabaye? Genda ubabwire ko buhari. Reka mwibarize ko ubwo bukwe bwa Rocky kuko bwabaye, hari undi muntu ubizi cyangwa mwabigize? Karalise. Njye nkeneye Wambwa we. kumva, nshaka kubimenya. Ubwo bukwe hari undi muntu ubizi cyangwa ntabwo? Nta n'umwe. Barandangije. Iyo Nta nageze muntu n'umwe ngo wari ubizira. Yego ko ndumiwe. Nuko Ariko nanjye se ndumiwe. Reka twibarize papa cyangwa. Papa cyangwa nawe ngufitiye amakuru rero, buriya narumiwe. Biriya wavuze wabisubiramo? Yari bintu ko kubona uzabishobora, ubusa n'icyo wabuze ibi ngibi. Subiramo, vuga nawe. Nimunyumvire namwe. Ese ufite mukuru wawe home? Bamara kukuvuga. Ndumiwe, ndumiwe. Iki wumva ushaka kumubwira? Ndumiwe, niko wavuze. Ibyo birahagije. Akabazona nagakemura. Njye naranumiwe nese papa cyangwa. Umva, umugore wa Samuyangana. Ibintu uba ukoze, ngiye kwibariza Soshomura. Soshomura, uramurika, bwira njyewe ndetse mbishyira hanze. Genda ubabwire yazatumika. Ndagira ngo nyine mukore subscribe aho hasi kuri iyo buto y'umutuku, ngira ngo mbabwire ngo iyi video challenge, indirimbo yitwa Gabambe ya Soshomura, harya nindera na papa cyangwa ariwe Cyuma. Ubundi nimurangiza dukomeze tutwike, musige na comment, mumbwire indi video twazabakoreraho, ubundi hayirere.